Reka amakuru yacu tuyakomereza hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yateraniye kuri Village Urugwiro, ndavuga ku biro bya Perezida w'u Rwanda Paul Kagame nyakubahwa, dukesha ibyo tugezeho. Ni ibyemezo rero byize ku bijyanye n'ubwisungane mu kwivuza, ndavuga mituweli do sante, byanzura yuko ibijyanye n'ubwisungane mu kwivuza, ndavuga mituweli byakurira. Nibwo rero ibi ngibi byasohokaga mu byemezo by'inama y'abaminisitiri, nk'aho byanzuwe yuko amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza agomba kurira. Iri tegeko ryagonze abaturage. Ese amafaranga yavuye kuri angahe agera kuri angahe? Uwatangaga amafaranga angana n'ibihumbi 3 by'amafaranga y'u Rwanda, ndavuga mu cyiciro cya kabiri, hagiye igihumbi bakishyura ibihumbi 4, ndetse hari abisanze ibyiciro byahindutse. Harimo nk'umuturage wari mu cyiciro cya kabiri gisanga mu cyiciro cya 4, tayari ubwo ngubwo ni ukwishyura ibihumbi 8. Hari n'abisanze mu bindi byiciro bakajya bishyura ibihumbi 20 by'amafaranga y'u Rwanda. Manutse ndi umuntu utuye mu Kabanza, nta n'akarima kangana wenda na metero 10 mfite, kurya indya mvuye guca inshuro. Namanutse kunuza kuri mituweli, nagiye kuri mituweli, nagiye kubona mbona nsohotse ndi ku bihumbi 20 buri mwana. Mfite abana 4 nanjye n'umugabo tukaba 6. Fagitire ni ibihumbi 120, kandi iyo fagitire y'ibihumbi mu byemezo by'inama y'abaminisitiri byagonze abaturage ku bijyanye n'ubwisungane mu kwivuza. Abaturage bavuga yuko ibyemezo by'abaminisitiri byasohotse, ibiciro byarahindaguritse ndetse n'ibyiciro byarahindutse, bityo nk'umukene uri mu cyiciro cya kabiri akisanga mu cyiciro cya 3 cyangwa cya 4 cyangwa cya 5, ugasanga umuturage agiye kwishyura ibihumbi 20, ndetse no kurya ari ikibazo. Abaturage bavuga yuko iri tegeko ribagonga, kandi bavuga yuko ibijyanye n'ubwisungane mu kwivuza batazabwishyura bitewe n'uko nta bushobozi bafite. Abaturage bongera kugaragaza yuko abayobozi bo mu nzego zo hejuru bazajya bishyura ibihumbi 20, n'abaturage bahingira nyakabyizi 1000 bakishyura ibihumbi 20. Bavuga ko bino bitashoboka, kandi ayo mafaranga batayabona. Murabizi ko abantu bo mu cyaro baba bifitiye abana benshi, aho usanga umuntu afite abana 5, ubwo ngubwo wishyura ibihumbi 20 ni amafaranga ibihumbi 100 by'amafaranga y'u Rwanda. Bino rero birabagonga ku kigero cya 98%. Bavuga yuko ibyiciro nibidahinduka ngo babisubize uko byari bimeze, n'amafaranga ya mituweli basubize uko yari ameze, bazarembera mu rugo kubera kubura amafaranga yo kwishyura ubwisungane mu kwivuza, ndavuga mituweli do sante. Kandi bagaragaza yuko ngo hari imiti idatangirwa kuri mituweli, bakabanikira bakajya kuyigura muri farumasi. Ese kubera iki amafaranga yurijwe kandi hari imiti badahabwa kuri mituweli, barinda kujya kuyigura hanze? Abaturage bino babigarutseho. Abaturage batuye mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Karangazi bavuga yuko ibi ngibi biri kubagonga, kandi ikindi amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza kuri bo ari ikibazo. Bityo rero barasaba leta yuko ibi byiciro babihindura bakabisubiza uko byari bimeze, kubera ko nibyo byari bibanyuze. Kubera ko ngo nibidahinduka vuba na bwango abaturage baraza kurembera mu rugo. Ni ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bateranye kugira ngo bige ku kibazo cya mituweli do sante. Kugeza izi saha ntago birongera cyangwa barongera kubyigaho ngo bamenye nimba aya mafaranga agomba guhinduka cyangwa bigomba gusubizwa uko byari bimeze. Ubwo nibizahinduka tuzabibamenyesha. Naho ukurikiye ino video, nimba warisanze mu cyiciro kitari icyawe, guma hamwe ubutuje. Niba ufite ubushobozi ube wishyuye mituweli, nimba ntabwo ufite nabwo utegereze turebe yuko hari ibindi bisubizo bizagaruka bivuga yuko ibyiciro byatangiye guhinduka cyangwa batangiye kujya gukosoza ibyiciro. Abaturage barasaba leta yuko yasura buri muturage wese ahava akagira, bakareba icyiciro bagakwiye kumushyiramo kugira ngo ubuzima bukomeze kugenda neza. Koko nibatabikora vuba na bwango abaturage baraza kurembera mu rugo, birangire banapfiriye mu rugo babuze ubuzima bwabo bitewe n'itegeko ryasohotse ribagonga. Ngayo nguko rero, reka amakuru yacu tuyasubikire hano. Nibwo bwa mbere ugeze ko no muyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, nyaboneka kora subscribe, ufungura inzogera, uzajya umenya byinshi dukora kandi umunsi ku munsi. Nge mwumvaga kwa zino mikoro nitwaga Kidasamura, urw'inkorogoto bakora rugakonkoma.